akarere ka Rubavu na akarere gafite umwihariko gukora n'irembo ry'igihugu mujyanye n'ubucuruzi bwambukiranya umupaka. Ubwo rero kubijyanye n'ubucuruzi bigomba guhabwa umwihariko. Ikindi hakabamo n'ubufatanye mu kujya inama kugira ngo nibituma ubucuruzi bwo muri Rubavu nyirizina nabwo bugenda neza. Ni ukuvuga hari amasoko agomba kongera gukora bundi bushya, hari gare iteganywa igomba gutungana, ndetse n'ibyatuma babasha kwambukiranya nta ngorane ni kimwe mu bikomeye. Ariko ikindi ni imibereho myiza, kuko na karere kagize inkomyi mu biza byahabaye, bityo hari ingufu zigomba gusabwa kugira ngo zishyirwemo. Kandi numva abatoye bashasha bemeje ko bazajya bajya inama kugira ngo babashe kuba bagera ku ntego biyemeje.